nimushikame musenge. Gupfa byo nkunda kubabwira yuko atari inkuru idasanzwe kuko tuzapfa. Ikidasanzwe turi gutaha gute? Ese iherezo ryacu turi gusaba Imana ngo bigende gute? Mwaramutse mumeze neza, ndabifuriza gukomera. Niyo mahitamo ya nyuma dufite, kwiyegereza uhoraho, kwiyegereza uwaturemye. Niwe wenyine ufite ubushobozi bwo kuduhanagura ibi bintu turi guhura nabyo. Ubwo ndavuga amarere ari kumanuka ku matama yacu bitewe n'abantu turi kubura. Witwa Habababyeyi Pascal, uyu yakoreraga TV10 rwose nkuri bayimamo yuko yitabye Imana. Utese bigenze gute? Ese aya makuru y'imfu nuko ikoranabuhanga risigaye riri hejuru, tukaba tusigaye tubyumva tukumva yuko abantu bari gupfa ku bwinshi na kera niko byari bimeze, cyangwa koko nibihe bya nyuma, cyangwa koko bifite aho bihuriye nuko ari impera z'umwaka. Abenshi bakunda kuvuga ati mu mpera z'umwaka ibitambo biba byinshi. Ubwoba ni bwinshi pe, ubwoba buri mu mitima y'abantu. Nanjye natangiye kugira ntese kuko biraterwa n'iki. Reka turebe ko byagenze. Umunyamakuru wakoreraga Radio TV10 bamwita Pascal Habababyeyi yitabye Imana. Yakoreraga rero yakoraga cyane muri weekend nk'umwe mu basesengura amakuru yaranze icyumweru. Amakuru ahari agaragaza yuko ari urupfu rwose rwaje rutunguranye kuko yajyanywe kwa muganga ejo hashize ari muri koma, birangira ubuzima bwe kugaruka binaniranye, apfira muhariye. Biravuga yuko kandi Habababyeyi yarafite ubukwe, mwuka byaramwe, yarafite ubukwe ku itariki ya 26 Ukuboza 2024. Twari gusohoka mu ijoro rya Noheli, uyu mugabo afata umwanzuro wo kubana n'umukobwa yari yarahisemwo by'ubuziraherezo. Uyu mwana w'umukobwa yise apfakara ataragira n'amahirwe yo kubanaho n'umugabo we n'ijoro rimwe. Izi nkuru ziteye ubwoba. Umuyobozi mukuru wungirije rero wa CHUK Profeseri Nyundo Martin yabwiye igitangazamakuru iki gihe yuko aya makuru yayamenye kuko uyu munyamakuru yari asigaye ashinzwe itumanaho mu bitaro bya kaminuza bya Kigali CHUK. Umuyobozi mukuru rero wa TV10 Group ibarizwamwo Radio and TV10 ni Auguste Muhirwa. Nawe yabwiye igitangazamakuru iki gihe yuko aya makuru cyangwa se amakuru yibanze yabonye ari uko Pascal Habababyeyi yazize uburwayi butunguranye. Muri make yari asanzwe akora akazi ke rwose. Nari ndimo ndeba kwa Oswald, shoko uyu mugabo Oswald we kubyakira bishobora kuba byaramunaniye. So umunyamakuru rero Oswald Mutuyeyezu ukorera Radio TV10 yabwiye igihe nawe yuko Habababyeyi yari umwe mu nshuti ze za hafi ku buryo yashenguwe no kumva yuko yitabye Imana. Nukuri Nyagasano tworohereze. Ati inkuru babimbwiye mu gitondo kugeza ejo nta kibazo yari afite rwose. Yari afite ubukwe Boxing Day. Kuri Boxing Day n'uyu munsi ukurikira Noheli, umunsi ukurikira nyine ivuka rya Yezu Kristo. Mutuyeyezu asobanura yuko Habababyeyi Pascal cyangwa se amusobanura nk'umuntu wari imfura cyane, witanga kandi wari inshuti ye ya hafi. Ati buriya ikiganiro dukora cyitwa Ahabona cyagarutse ari nge nawe tukigaruye kuva tariki ya 10 kuva muri 2018. Hari hashize imyaka 6 tugikora kidasiba rwose. Ati imyaka 6 yari yihiritse ikiganiro tugikora nta munsi n'umwe gisiba. Nta mezi menshi yarashize ageze muri CHUK kuko mbere yakoraga mu bitaro bya Rutongo ashinzwe inoza mubano. Hari hashize amezi make cyane abonye akazi nk'ushinzwe itumanaho kuri CHUK. Rero yakomeje agira ati niwe mwana w'umuhungu nyina yarafite, bari babiri we na mushiki we. Ni inkuru y'urupfu yambabaje. Uvuga ngo bari abana babiri mu rugo, uyu yari agiye kwagura umuryango azana umugore kuri Noheli, none nibikunze. Abana babiri mu rugo, umubyeyi yabuze umugwe hasigaye umukobwa. Twakoranaga ikiganiro tukiganirira rwose, tukarebana umupira, tugasangira. Yari umuntu wanjye wa hafi. Uyu ni Oswakim watangazaga ibingibi. Murabona agafoto hasi rwose
haba ababyeyi Pascal ku ruhande rumwe, ku rundi ruhande hariho uyu ni nawe witabye Imana nyine, ariko man ntago byoroshye pe. Minsi mike yishize rwose mbere y'ubukwe bwe, abagabo batatu dufite Karimwe Jabo ku rundi ruhande ndetse na Oswald kumeze ubusesenguzi bicaye bari kuganira. Abantu bafite ubwoba kuri izi nkuru ziri kwambura ubuzima bamwe na bamwe. Urupfu rwa DJ Dizzo rwavugishije abantu benshi, muzi ko byagenze ku bantu bibazaga ati ese bari bamuteze iminsi bavuga ngo napfe nagende, ubu barihe bahagaze gute, bati imitima yabo imeze gute? None n'uyu mugabo wari ukiri muto nawe aragiye, hagiye ubukwe butabaye. Nimutekereza agahinda umubyeyi we wari umufite nk'umuhungu umwe, wari ugiye kumuzanira umukazana agaterura abuzukuru, ntibikunze. Uyu mwana w'umukobwa bari bagiye kubana nawe ubwo ahise apfakara, yari atarabona n'umugabo mu biganza bye. Ubwo nawe ni umwe mu basigaranye agahinda gakomeye. TV10 Group, iki kigo cy'itangazamakuru nacyo kibuza umugabo w'ingenzi, nedushyiraho na CHIK nayo isigaye mu icyuho gikomeye cyane. Abantu rero bafite ubwoba kuko hari abatangiye kuba confused. Nabonaga abantu ejo twaganiraga rwose kwitabaro bagira bati ko turi gupfa umusubirizo biragenda gute. Abandi ari bwo bari kwibukiranya ati ni mwibuke kwezi iminsi yanyu mwiyane kuko ibintu nyine ibihe turimo ni ibyanyuma, ati kuko ishyano riba ku isi ryose Sodoma na Gomora ijya kurimburwa nuko byagendaga. Batinganyi babayeho, abagabo mwirirwa muryamana nabo muhuje ibitsina, abagore mwirirwa ngo muryamana nabo muhuje ibitsina. Iyo hagize ubivuga batakwishe baragufunga mu bihugu bimwe na bimwe ngo ni uburenganzira bwa muntu. Hari ubutegetsi bumwe bw'isi bushaka guhangana n'ubwuhoraho, nuko bimeze atari ko Sodoma na Gomora ijya kurimburwa. Iri shyano riri kuba ku isi ryose ryari ryarabaye. Ati rero aba bantu bari kugenda bava mu nzira ni ugusezera nyine, niko ibi ni ibikorwa bibanziriza umunsi wa nyuma. Abantu tugakomeza tukinangira. Nyagasani uhoraho uduha imbaraga zo kweza iminsi yacu, amasaha yacu hanyuma, kuko ntawe uzi isaha ntawe uzi umunsi. Mwoka byaramwe nubona mugenzi wawe yapfuye uzumve ko nta bidashoboka, nta gukomera kudasanzwe ufite kwatuma nawe utitaba Imana. Inkuru zirakomeye ziteye ubwoba, ndetse benshi bari kugira batese turaza gukora iki. Nsoza icyo nababwira, nta kindi cyo gukora dufite, nta kutagenda mu modoka ngo udakora impanuka, nta kutagenda ku igare cyangwa moto uraryama iwawe inzu ikugwire. Nta cyo gukora gihari. Reka mbibasubiriremo, hari ikintu kimwe. Abapinga gusenga it's yours, it's your side, it's okay, ariko ikintu kimwe gihari ni ukwiyegereza Imana ugasenga, rwose ugahora uvuga uti igihe uzazira kunyura Mwoka byaramwe nk'iherezo rizima. Iyi niyo nama mbona, nanjye niyo nema ndi kwisabira Imana, naho ubundi bindi byo biraturenze. Ntacyo uzakora kuri isi ngo urupfu rutagutwara cyangwa rutakugeraho. Uraryama iwawe ugwe, muri dushe uragwamo, mu modoka uragwamo, mu kivu uragwamo. Turi mu minsi mikuru, na hari abapfa bagiye guserebura, ntaho nyine twenda gucikira iki gikorwa cy'usumba byose cyo gushyira akadomo ku bugingo bwacu. Mugerageze rero Mana tube hafi nyine twize amasaha yacu hanyuma nyine na ibindi byo turaba turi buze kubeki. So umuryango wanjye kwigendera ukomere, Societe Nyarwanda ibihombye umuntu ukomeye. Ubwo reka tuze kugaruka mu masaha ari imbere, nimukomeze kwihangana.